Writer, uyu ni Ne-Yo featuring Rihanna, bati "Hey Dad, I love you", cyangwa se "Nanga ukuntu nkukunda". Njye Rascal Bruce, uko niko nkukunda ndetse uko niko nkukeneye, nibyo urabizi sinakwihangana. Ubanza ibyo ukoze byose byatuma mwenyura. Ese nshobora kwangaho gatoya? Oya, ntibishoboka. Erega nawe ntiwandeka, urandakaza mukobwa, maze wansoma ku minwa nkahita nibagirwa neza neza, nkahita nibagirwa ko nari ndakaye. Ntabwo nibuka ibintu uba wakoze, ariko rwose ndabyanga. Uzi neza icyo gukora kugira ngo ntakomeze kukurakarira, maze nkomeze kukurakarira. Icyo nicyo kintu nanga rero. Erega nawe uzi neza uburyo unkoraho kugira ngo ntaza kongera kurwanya be na gakeya. Nkututse navuga ko nkwishimira cyane. Ni ukuri nanga ukuntu ngukunda muhungu, rwose sinanakwihanganira kuvuga ukuntu nkukeneye muhungu, ndetse nanga ukuntu nkukunda muhungu pe. Ariko ntabwo natuma ugenda, ariko rero nanga ukuntu nkukunda cyane. Writer, erega uzi neza imbaraga ufite, ndavuga imbaraga ufite, ni wowe wenyine ushobora gutuma nseka, ariko ntabwo bikwiye pe ukuntu mufatirana urukundo nkukunda. Erega nkukunda birenze indi mpamvu yose, ndetse ni nuko bigomba kumera. Nanga ukuntu nkukunda mukobwa, ntabwo nakwihanganira kuvuga ukuntu nkukeneye. Ni ukuri nanga ukuntu nkukunda mukobwa, ariko nanone ntabwo natuma ugenda, ariko rero nanga ukuntu nkukunda cyane. Umwe muri iyi minsi ubanza amaji zawe zitazagira icyo zinkoraho pe. Hari n'igihe wasanga kunsoma nta kintu uzantwara, ariko urabizi nta muntu n'umwe muri iyi si uzi nk'uko wunzi. Rero ushobora kuba waranandoze wowe pe. Oh. Writer ni Ne-Yo featuring Robin Rihanna Fenty. Uko niko nkukunda, uko niko nkukeneye, uko niko nkukunda, uko niko nkukeneye, ndetse uko niko nkukunda. Writer. Iyi ni outro. Iyi ni indirimbo muzakunda muri benshi cyane. Iyi ndirimbo mukunda ko umuntu wayinsabye, nizere ko yamushimishije ndetse izanamushimisha cyane. Uko niko nkukunda ndetse uko niko nkukeneye, ndagukeneye, uko niko nkukeneye. Erega nanga ukuntu nkukunda muhungu, ndetse nkukunda cyane, nanga ukuntu nkukunda cyane. Nta nubwo nakwihanganira kuvuga ukuntu nkukeneye. Nanga ukuntu nkukunda muhungu, ariko ntabwo natuma ugenda pe. Writer ni Rascal Bruce wagakozemo. Iyi ni Ne-Yo featuring Rihanna, bati "Nanga ukuntu nkukunda".